Uretse ubwo warangiye. Mba nakubwiye ngo usamfatisha, urampinga. Wagize vuba ihene ku isura n'amanota ngaya. Ndayirangije. Twagiye. Tugende, tugende. Twagiye. Tugende, nagiye, twagiye. Twagiye, sha. Twagiye. Tete. Inkoko nzayirya mu mbumbe, mana yanjye, ni ukurya mu mbumbe, nta mva. Iyo noneho sa iyi ni iyanjye, ntabwo uzahisubiza. Nakubwiye ngo wowe nzakwigisha umwuga, nutagenda ndaza nzakwigisha akazi, ubundi wowe nzabura muri tonde bro, wakoresha plan. Yifuzamo hariya. Wagiye. Twite inkoko irandemereye. Iyi hene ibiri ifite Babarira. n'amafaranga ari Babarira. Ntabwo Mana yanjye. Kuyarya. Koko kari agakoma ko kwa Kamugi, warakabonye? Bakubwiye cyo kwa Kalisa. Nagiye igitsina nyishyira hariya. Dore gasake uyu arakinywa. Igikoma cyo kwa Dariyo. Ave. Haba harimo amata, ibishyimbo. Basigaye baheka abana. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, bari bariya muri urufunguzo zawe. Nibo se? Nibo. Ayo buriya sha, buriya ni abakobwa. Twigendere, twigendere. None se kiriya gikoma wakibona? Kiriya gikoma ngo ntanze gishize, kariya ngo ni agakoma ngo k'abana, ngo kasosoma, ngo ni ak'abana, ariko n'abagabo barakabona. Ubundi bacakwimira no turi mama. Wa. No turi mama ni urabona nabaye akayobe, bundi narashizemo ubu yangaruye. Urate. Ngiye gupfa. Kubwihambira. Urabona se hari icyo mbaye? Ntacyo ubaye pe. Natwaye ibiro 35. Nameze neza. Ubwo mbaje kugira ibiro 45 by'igikoma byagiye. Ubundi iyo nanyweye igikoma Ubundi aha ni kwa Tamusoni. ndagenda nkigura. Hano iwanjye, hano iwanjye. Ego Cya sha. gikoma cyongera ibiro. Iyi hano ni kwa Tamusoni. Urabona akagabo k'akabwa. Umuvandi watetse agakoma. Banza ntaranabyara. Mbere na Oya muvandi, karimo agakoma. Wagatetse agakoma. Muri iyi minsi ntihasi igikoma, ubu ndi kubyara, umva maze gutera indege. Agakoma noneho karimo. Ubu meze nabi cyane. Muvandi rero ntabwo agakoma twakanywa. Ubu riri nkwataka nka Real Madrid. Genda ukazane. Genda ukazane noneho. Uretse muze tubanze tujyane mu gikari. Yego. Ariko ubundi mwambukane. Ubu si abagabo bari bazihetse Za hene. Komeretse nini? Wowe uzi karate? Gerageza ibisambo byagiye bikwiye. Dore nkigifata n'uguhita nkirangiza. Za hene uzi ko. Umva y'umudugudu ibisambo gasa urabusigara inyuma kugira ngo ingoma ya mbere iravuga uhita uzitabara. Yampaye inka. Ntabwo iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura urufunguzo zawe.